Vous avez été excellent. Mwabaye indashyikirwa. Ariko indashyikirwa mu mpande zose. Mu buryo bwose. Kandi uburyo nshaka kwibandaho cyane ni kiriya kimenyetso mwakoze mu gihe mwaririmbaga indirimbo yubahiriza igihugu. Ndetse mukagikora muri kure y'igihugu cyanyu. Mwagaragaje ubudatsimburwa, mwagaragaje ugushyira hamwe mu gukunda igihugu. Aho rero abakongomani ntabwo bazigera bibagirwa mu butwari bwanyu, ntabwo bashobora kubyibagirwa, kubera ko kiriya kimenyetso cyakanguye imiryango mpuzamahanga ikomeje kwisinzirira kandi iri kureba ubushotoranyi butanyuze mu mucyo namba bwakozwe n'u Rwanda, kandi ubu tukaba turi inzira karengane yabwo. N'ubushotoranyi bugambiriye gukoza isoni igihugu cyacu. Yabashimiye avuga ko noneho rero bitari ka gakominike wavugaga ka Patrick Muyaye nyirubwite rwose yaba hostile. Nyirubwite arashima uko mwakoze geste muri make bacyuye igikombe mu mvugo za Tshisekedi rwose rero akabivuga. Avuga ati aho mwageze mu mupira aho naho ariko igikomeye ni geste bacyuye igikombe. Urumva none wa muntu urambwira ngo wa ministre se ninda haguruka nayo narwo bazarurwane ntabwo bahanganye n'ingamake ntacyo ministre yabikoraho ntacyo mbona rwose ariko biranduza isura y'igihugu. Nta sura y'igihugu yandura yanduzwe n'umuntu utariho. Umuntu aranduzwa n'ubusa udashoboye kurinda ikirenge cyari cyo kimutunze. Udashoboye gucunga izamurye. Udashoboye gucunga izamurye arakwanduza ate se. Bakimara kubona yakoze biriya ubusa amadolari bamwoherereje ubusa ageze wabaga ibihumbi 50 ngo yagiye abyibitseho by'idolari pe izo ni miliyoni 50 amafaranga ni iki zirenga zirafata 60 hafi 60 sintekereza ko Rayon Sport yamuhembaga nibura kimwe ku kwezi sintekereza ko Rayon Sport nibura yamuhembaga kimwe ku kwezi yego nyine niyo mpamvu yagombaga gushyekerwa kuba yaremeye iriya video ibacika ikava ku kibuga cy'umupira kabari uburangare bwa Rayon Sport antenne ya communication yego aho ngaho rwose ariko kuko batari babyiteze urumva kuko batari babyiteze uko bari buze guselebura ahubwo na nyuma yaho banza narabonye nabandi niba tari bira byabaye mbere ngo bira byabaye mbere hari abaragara ubundi abanyamakuru bo muri sport nibo nkesha iyo makuru bavuga ko burari ubwa kane yarakoze kiriya kimenyetso mu bihe bitandukanye okay aselebura nyine mwaburaburyo yego bo hari rero kibarangaye izo nshuro ziyongera ngo rero nibyo nshaka kukubwira reka tubahe ikaze kandi tubabwire mwiriwe mu bice bitandukanye muherereyemo kuri iwacu info turabashimira kandi tubagezaho amakuru nitwa bavuga neza Jonathan uyu munsi turi kumwe na Rudasumbwa Innocent ni umunyamakuru ni umusesenguzi ni umusaza mukuru ashobora kutubwira iby'ibi bihari muri babahanga bibiri y'igivuga urumwe muri babahanga bibiri y'igivuga ngo uzi ubwenge yiga kumenya iby'ibi bihe si jambo ry'Imana se niko bibona se ibyo umpamijeho niko bibona ya mu gifaransa baravuga ngo dans le message harimo ijambo age na dans le message harimo age ntabwo wasage rero udakuze reka tugushimire rero ku mwanya duhaye Rudasumbwa mu minsi yashize hari ikiganiro umusibejo twakoranye tuganira kuri wa mukinnyi wa Rayon Sport umunyekongo witwa Ruvumbu Nzinga Ertie uyu ni umunyekongo wakoze kimuvumvu Ruvumbu ni Ruvumbu Nzinga Ertie wakoze kimenyetso abanyekongo bamaze iminsi bari muri kampanye ni kimenyetso gihagarariye kampanye abakongomani bari kwita ngo ni Bendele Equate narabigusobanura ariko noneho warabinsobanura none narakamenye Bendele Equate ibendera rye kugwa nyine igihugu cyaye kugwa yego
FIFA mu itangazo yasohoye rimuhagarika amezi atandatu ndetse Rayon Sports yitandukanya nawe. FIFA yavuze ko ngo yakoze geste ya politique mu kibuga kandi binyuranyije n'amahame ya CAF FIFA ndetse sinzi niki ki na Ferwafu bwayo nyine. Inkuru nyamukuru nuko uyu munye Kongo yatashye iwabo kuko amakuru yarari mu binyamakuru yavugaga ko yageze igoma. Uyu mukinyi arataga naganiraga n'umuntu navuga nireyo we nireyo yese kuva mu avuka uko yanyibwire yakuriye ku meza yavukiye mu ngobyi ya reyo afatwa mu bigoma bya reyo akurira muri reyo yego akinira reyo yarambwiye ngo akimara gukora kiriya kintu ngo yahise abona ibihumbi 50 giki y'idolari bene wabo bamushimira koko se kuri ibi bintu rero ntabwo ako ibintu byaje nk'amakuru menshi ya social media ngira ngo no kumwirukana burya ngiyewe nabonaga harimo akantu ka pressure kino nubundi ka yaba abakoresha imbuga nkoranyambaga itangaza makuru rya sport cyane ryagize uruhare ko nge sindi umunyamakuru wa sport ariko wambajije nk'umusesenguzi nguterera metero kandi nizo zagezweho sibyo nagutereye metero kandi nizo zagezweho kandi babikora binyuze mu gisata bireba ari mukuru arinda atabijemo ngo azasobanure politiki yego uko nabyo twabiteye Ferwafu ntiyatinya pressure yandese ibintu urwego rwa leta rutaragaragaza ko hari icyo birutwaye we nka FIFA kubera icyo ugaragaza ko hari icyo bigutwaye FIFA no nka Ferwafu bagombaga kubikora singombwa ikindi singombwa ngo ibyavugiwe iyi cyo kwidumbukiza ntabwo ari kwidumbukiza kandi biri mu nshingano zabo birabiri mu nshingano arega ni ukuvuga ngo wa mwana uko nakwambitse uyu mwenda nka Ferwafu n'urugero ko tuzi ko mumeze uko ibi bintu wabyiviye muti wa mugani wa Yesu abwira nyina ngo ibi bintu tubigendanye mu gute ubwo ni FIFA abaza ruvumbu ibi bintu ntabwo ari ngombwa ko ari mukuru arinda aza kumbaza amakuru y'umwana wanjye hari ibyo dukemura abwa leta iyo ikibazo cyavutse mu gihe runaka ariko niba umwana wanjye ari uku nabonye yatandukiriye ndabanza ntegereze amabombe ya leta aza kumbombarida ngo ntabwo na ngo mbese nabirebaga ariko wamuhanira mu kirambi nk'umwana wawe n'undi ahanira mu kirambi harani mu kirambi uriya muhungu ubanza wumve nuko ibi bintu nge nabivuze nkwereka danje ya kiriya kintu yahaniwe mu kirambi turumva ariko yirukanwe mu kirambi se yirukanwe ubwo biracyari mu kirambi hari yuvuze amezi atandatu iyi ni amezi atandatu bamuhagaritse adakinira mu Rwanda si kirambi se ikipe yari yo yose ubu yatashye iwabo mu binyamakuru baravuga ko yageze ku kibuga cy'indege cyagoma ni ukuvuga niba yagiye rero Eritier Ruvumbu nabintwari naranabikubwiye niba yabaye intwari nabintwari ya Kongo mu gihe atari intwari y'u Rwanda yamaze kuzinga utwangushye asubira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubu akaba ari kubarizwa mu mujyi wa Goma ku rubuga rwa Twitter hagaragaye ifoto y'umunyamakuru witwa Steve bigaragara ko bari ahantu arimo kuruhukira nyuma yo kuva i Kigali ni nyuma y'uko ku munsi w'ejo Rayon Sports yari yamuhagaritse urumva ari Goma urakoze aho ni mu kirambi mon frère kuko ndahamya ko ubu Kinshasa muri iyi regime nuko ibintu byifashe wambare visit Rwanda i Kinshasa bakubonane cyangwa wambara umwenda usa n'ibendera ry'u Rwanda oya ambara ka kandi ko kwa mahoro wo muri Never Again ambara kandi tso Never Again Never Again sibyo kandi burya kari ako kari international genda ukambaye i Kinshasa urebe ko baguhanira mu kirambi nk'ibyo bakoreye uko kubagisha urwembe tuva rero Rwanda ruzahora ni kirambi nk'iki ngiki akini kirambi ni kirambi
Rudeso uribye uratekereza zantu za Amnesty International, Human Rights Watch nabande batari bwandike banenga ibintu. Ntabwo nako byafasha isura y'igihugu. Byashoboraga gukemuka hagati aram yabure rwose ibintu. Hari ibintu, hari ibintu. Hari ibintu bamwe. Irabijyamo se ngo habaye. Mu Rwanda nta bwisanzure bwo gutanga ibitekerezo. Yego ntabwo kirari igitekerezo. Ni giki? Eh, kira ntabwo ari igitekerezo. Eh, hariya nukwidumbukiza nawe azabitekerezaho nyuma. Urumva. Biriya bintu yakoze yagiye mu mbehe itunze Tshisekedi na Muyaya bateguye biriya bintu, urumva? Eh. Hey. Tshisekedi ataha ubwo ziriya bari abakinnyi be bari batashye yabakiriye muri stade nako arabakira nyine none mu ijambo yavuze abashima yavuze ati ndabashima muri abantu babagabo ati kandi mwakoze akazi gakomeye ariko igikomeye kurenzaho ati nukubera iriya geste mwakoze yo kubwira amahanga ko igihugu cyacu kiri mu ntambara cyagabweho n'u Rwanda ruri kudusahura imitungo ibi sinabivuze uri kuvuga ngo ntabwo bavuze u Rwanda bo wari ukunkamamwe amagambo nyine ntayo nagukamaga kampanye ubwayo ikimenyetso ubwacyo nta Rwanda rurimo nibyo navuga ndashaka kukwereka ko bagabwe hiri ahantu bari mu ntamba aba politisiye urumva yego aba politisi ntubona nkaregira abantu benshi ishobora kujya gukina nako yigeze no kujya gukina Mozambique. Mozambique rero hariyo diaspora hariyo nabandi bagiye kera bajya kwishakira amafaranga. Noneho ntibumvikana. Urumva? Abakemera ko ari abahutu. Urumva? Bataraje muri ndu munyarwanda. Urumva? Kutaraje mu abo bari muri Mozambique. Baracyari mu mwoko yabo. Urumva? Ubwo njye ndabona bamuri cyangwa bavuga ngo batari mu budasa ubwo bari mu busa. Eh? Bamuri. Bavuga ngo batari mu budasa. Ati twebwe leta yacu ni mu budasa. Ni utari mu budasa ubwo uri mu busa. None yageze mu busa nawe. Bamuri kise. Hmm. Ari mu igororero. Eh? Ari mu igororero. We ntabwo ari mu busa ari mu igororero. yataje mu busa rero ubusa nibwo bwamugejeje ahubwo wenda ubusa nibwo bwamugejeje ariko bari mu igororero yego nyine ni impambaye mu busa impamba y'ubusa bwamujyanye mu igororero sibyo ubwo rero utari mu budasa abari mu busa abo bantu rero nkareyo urumva yego ishobora kujya gukinirira yagera nka South Africa baba bafite amabendera yabo tuvuge wenda nka RNC urumva ikaza ngo bari kwifotoranya n'umukinnyi naho bari gutanga message guhagarara hariya n'igipankarite gusa ni message icyo gihe rero biba bisaba mu mutwe hariya rero message yari iriya nk'uko nabisobanuye na Fapaze yabashimiye avuga ko noneho rero bitari kaga communique wavugaga ka Patrick Muyaya nyirubwite rwose yaba hostile nyirubwite arashima uko mwakoze geste muri make bacyuye igikombe mu mvugo za Tshisekedi rwose rero uko akabivuga avuga ati aho mwageze mu mupira aho naho ariko igikomeye ni geste bacyuye igikombe urumva none wa muntu urambwira ngo wa ministre se nindahaguruka nayo narwo bazarurwane ntabwo bahanganye n'ingamba ke ntacyo munisitiri yabikoraho ntacyo mbona rwose ariko biranduza isura y'igihugu nta sura y'igihugu yandujwe n'umuntu utari we umuntu aranduzwa n'ubusa udashoboye kurinda ikirenge cyari cyo kimutunze udashoboye gucunga izamu rye arakwanduza ate se ariko rudaso iriya ntabwo ari inyondo yicishijwe isazi kandi washoboraga no kugakora niba n'iryo jambo rihari kwa kundi sinigeze kukubwira ko udakwiye gusuzugura umwanzi uko yaba angana kose noneho ureke n'isazi akanyarira jisho ko kanyara mu jisho ry'umugabo akicara hasi urugendo ntabwo rukomeza ariko urugendo ntabwo rukomeza ntabwo urugendo rukomeza uricara pe ari akanyarira jisho reba uko kangana rero ibi bihugu hafi ya byose biribamo zagara ni ugusuzugura umwanzi okay
Iyo mwanzi wamusuzuguye wumuhaye inzira yo mbese ni ukuvuga ngo niba turutse mu kantu k'akadirishya kangana uko urumva arasiga hasa tuyahagire icyasamye umunyamakuru yabashije Perezida Kagame atari ko Tshisekedi kavuga ko azagukura ku butegetsi ati uvuga ko yagutera agahindura ibintu hano bira bintu ubona atari urwenya yibereyemo kamara mbwira ati oya ati twebwe dukomeza kubifata nk'ibiri seriye kugeza tubonye ko burya bitari seriye ndaha akoze cyane Kuzijana. Ejo gutera urwenya ntabyo ntabyo tubiye ari umunyamakuru n'umupolitisi. No ninde? N'umuntu runaka ntabwo yamuvuze izina. Eh yarantanga gupanga kwivugira ahubwo yabivuganye na Neva. Yari yabivuze kubyo Neva yari yavugiye. Eh bya bindi byeje bune muri rwarubyiruko. Eh. Urumva? Aravuga rero twebwe twati ibindi ati ibintu bikakuraka zera ni bra. Eh ati bishobora kuba ari ibigambo biraho ngaho. Eh, urere nawe ashobora kuza kukurangaza kwari ibigambo urumva kugeza igihe bazakugereraho bati burya twa twazaga no kukujijisha ariko ubundi twari seri nuko zikinwa mu vrai ndavuga politique ntagusuzugura umwanzi okay. Ahangaha u Rwanda rwarakoze rwose kumvira ijwi nandi majwi yavuze Harya ngo umuntu wo muri Rayon Sports yakubwiye ko Nzinga yaba yafashe yacakiye ibikoroti bakimara kubona yakoze biriya ubusa amadolari bamwoherereje ubusagezi wabaga ibihumbi 50 ngo yagiye abyibitse by'idolari izo ni miliyoni 50 amafaranga ni ikirenga zirafata 60 hafi 60 sintekereza ko Rayon Sports yamuhembaga nibura kimwe ku kwezi sintekereza ko Rayon Sports nibura yamuhembaga kimwe ku kwezi yego nyine niyo mpamvu yagombaga gushyekerwa ati ubwo mbonye 50 ejo nzabona 100 noneho uwo yari mu kazi rero bashobora no kuba atari yesi yari mu kazi niyo mpamvu irondo bari vanguye n'ibisamo ese rudasumo uwafatira ku zindi ngero zagiye zibaho ndetse n'urunguru nko muri Afurika hariya muri Cote d'Ivoire muri ya CAF muri CAF sinyamyishobora kubitandukanya Coupe d'Afrique aho bari hariya Canal Plus televiziyo ya Canal Plus yanze kubyerekana muri cyagiye cya Imune National bari kuririmba bifashe kiriya kimenyetso yanze kubyerekana ivuga ko itajya kwivanga muri affaire za bari bafite ahubwo n'amafoto n'ibipankarte bya ariko yanze kubyerekana bya president ariko yanze kubyerekana Canal Plus yego Canal Plus ntabwo yarushije maturité iyi Ferwafa na Rayon Sports kumva Rayon Sports iri ya sifuite kuba Rayon Sports yarize umukinnyi cyayimariye agatsinda ibitego kuba yaremeye iri ya video ibacika ikava ku kibuga cy'umupira ntabwo ari uburangare bwa Rayon Sports en terme ya communication yego aho ngaho rwose ariko kuko batari babyiteze urumva kuko batari babyiteze uko bari buze guserebura ahubwo na nyuma yaho banza narabonye nabandi niba atari bira byabaye mbere ngo bira byabaye mbere hari abaragara ubundi abanyamakuru bo muri sport nibo nkesha iyo makuru bavuga ko buri ari ubwa kane yarakoze kiriya kimenyetso mu bihe bitandukanye okay aserebura nyine mwa buraburyo yego bo hari rero kibarangaye izo nshuro ziyongera hari ukuntu rero nibyo nshaka kukubwira hari igihe ibintu biba bitaraba grave si cya kirambi wavugaga n'ubundi yego bashobora kuba nabo baragize ikirambi arega n'abakinnyi hari ukuntu bananirana bagira amatwi mabi buri abakinnyi ngo bagira amatwi mabi ku buryo bwo gutozo umutozi ameze nk'umushumba w'imbogo w'ingurube aho ingurube se yakwica umutoza hari igihe aba yararushye afite ibindi ahanganye nabyo nk'icyo ngicyo wenda ntakiteho ariko hariya ho bagombaga kubyitaho kuko bari babanje kuzana amapankarte ariho ifoto ya Perezida Kagame bari buze gukora kiriya kimenyetso banamwerekana urumva wowe ni ibintu byasaga n'ibiteguwe ku buryo hano utarenganya reyo cyane ushobora kutarenganya reyo kuko ntibyateguwe
ni kwa kuntu mukinyi yinjize igitego agasimbuka kuko hari n'ukuntu ushobora kugira utya abantu benshi arega ntibakurikira politiki cyane cyane nk'abantu ba sport n'abanyamakuru ba sport nabonye abo kwa mama urwa gasaba bari kuvuga ati rwose twebwe uretse kureba umupira waguye muri petit file n'indu guteya uteya njya uteya uteya he byagenze ukundi urumva ibya politike shwi ashobora no kujya kurangura abandi bari guhunga urumva yes ibyo rero niba azatuza n'abari guhunga eh kuko urabona hari na celebration y'urtya ya saliuti eh akagenda yinjije igitego akagenda akora karasisi ka gisirikare bitewe nuko baramutse urumva ariko celebration ya ntuza ya leopard yari sanswa ari film ukubite yinjije igitego agakwakundi bakubita umwana inkoni kukabuno eh fimbo niyo yari celebration yabo fimbo batondetse umurongo urumva eh kindi cyajyamo fimbo niyo yari celebration yabo yego noneho rero iyo manifestation nako uko kwigaragaza kwabo ntabwo nabirenganiriza rero kuko ntibyateguwe ngo uje kubihwanya niyo bari baririya ariko bashoboraga kubifungira hari ku kibuga bakabigumana nabonye nubwo bakabikemura hagati yabo reka ntabwo babyibutse tugana ku musozo Rayon Sports kihombye umukino Rayon Sports kihombye umukino none aho kugira ngo ihombe ubuzima yahomba umukino ibuze ubuzima waruzi ko biriya bintu bishobora gukuraho ekipe yeretswe ikibi ntigihane waruzi ko ubuzima bwayo bwavaho ahubwo kuba bagize ijisho rikura rivangura irondo n'ibisambo ni byiza kwerekwa ikintu yo gashwawe dore ikintu ni danje ako ntabwo na mu Rwanda ikintu cya nabambwe nabambwe ugasanga abantu bahise bakurikira gutyo se wowe ko tubikoze inshuro nyinshi ukaba warumvise benshi arengana wasanze yararenganye nde wowe ruvumbuse oya akaba tarakosheje se eh akaba tarakosheje eh oya nikubibona oya eh ntabwo nahagarara kuri ari tari kubibona rero dusoza ikiganiro kuko njyewe naravuze nti yarenganye nyumve ahubwo uburyo bakoresha n'abamuhaze naravuze nti nasobanuye yemwe n'urugendo uko politike zikorwa urumva bashobora kubisuzugura urumva ariko bakabyitaho urumva bakabyitaho ariko ikintu cyakorewe kitari igihimbano cye cyoherejwe kandi umwanzi akora mu buryo bwinshi arigize inkotanyi ziza ubwenge my friend umenya ko ari abasirikare bayoboye igihugu ntabwo iki gihugu kiyobowe n'umusivili urumva azi imikorere y'umwanzi umwanzi yaza mu bukwe umwanzi yaza mu isoko umwanzi yaza mu ndayi umwanzi yaza mu bakinnyi umwanzi urumva bigeze bamushinja kwa neka cyane arangiza avuga ati nanjye ndabyishinja mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru yes rero muri ibyo bintu byose yacyo yavuze ahubwo ko ari no dukoresha bura eh ngo ntabwo bikora neza ko hari udukoresha bura yego ko bari bari kumubaza cyane cyane kuri ka kantu kitwa Pegasus ngo kumviriza telefone Pegasus eh ahangati kuntu numva aravuga ati kuntu numva ari keza we atariko se nawo numva bose atako kantu ko numva ari ati furikije kuntu kantu numva mukavuga ndumva ari keza ariko nta bushobozi nabona ati aho siye kubaresha buriya naba sindamenye ni ibyari byo ariko simba bya ko ha division
kamanda wa w'iburengerazuba biriya ndege igenda ntabwo nzi mbo ntabwo nabikoze inkuru kuko ntari mu gihugu cyo gihe ntabwo nabikoze inkuru cyane cyane ko rudasumbwa ufisho yari itarafungura ariko yuza kubukora cyangwa nkaba naratumiwe naratumiwe najyaga gusesengura umuntu wiyamamaje kuriya agiye ati uriya wasikoye ntabwo ubuko umudepite mu ntikishinga amategeko wabuze ati nibura kukimutakira shiba bari mwe rikagwa mu kivu buriya twari kumwe rwose buriya se nta nubwo ibyasabaga kurasa buriya hari ibintu ripoti zihutirwa gukora ikintu ahubwo ukakiripotinga nafashe ikintu ariko ntubaze ngo ndaza iki kintu ko kiguye aha wenda n'urugero sinzi uko byagenze gisubireyo na umuntu tayari agahita abona ko yayobye agahita aguruka akagenda indege se ni ikintu wafata ukuguru ni inkoko wafata ukuguru cyangwa inyoni ngitaguruka indege indege ni inyoni wafata ukuguru ngitaguruka cyane cyane iriya irasa niyo yanakurasa yanakurasa se sibyo noneho twari kuba bashoje intambara yeruye noneho ku Rwanda indege ntambara yakishasa yagabye intambara ibitero mu Rwanda umwanya rwose uwo mwanya uriya muntu yishe umuti pe yishe umuti ubyumve gutyo rero ibyo turiho ni ukuvuga ngo ayo mayere yose y'umwanzi ayo mayere yose y'umwanzi none dusoza diaspora nyarwanda diaspora y'abakongomani yiziki hirya no hino aho bari bahaha abadiaspora nta somo bakura cyane cyane abadiaspora no hari ibintu bya politike binyuzwamo umurongo wa politiki urumva niyo mpamvu kuri ambasade hadahagarara ibendera ry'igihugu rimwe haba hari ibendera ry'igihugu cyawe aho haba hitwa iwawe iwanyu ibyo ni ibintu biba byemewe urumva ambasaderi aramutse abyutse mu cyumba akifatanya n'abari kubona kuri televiziyo kuri RTNC radio televiziyo nasiyonali kongolezi akabyuka nawe akagira atya ntawe umubona nta kibazo gihari ikibazo rero ni nka bya bindi n'ubundi wumva ko ari umuhutu akumva ko ari umututsi akigendera ku mazuru azabigumane mu nzu ye ariko nabijyana muri rubanda azabiryora kuko umurongo bihaye azabirya nka buryo byo kwa neva ngo iyo bihindutse urwagwa rumwe kwa neva we ngo iyo biza ngaho kubimuzanira wabigira urwagwa wabihindura urwagwa akarunywa ana yo mwiza urumva akarunywa urumva hari ibintu twemera urumva ni nka bya bindi n'ubundi by'ubutinganyi urumva nka bya bindi by'ubutinganyi nubwo nsigaye mbona bisa n'ibyateye agatambwe bitewe n'abayoboye isi ariko ababigumanye urumva ushobora gucaho ku bakobwa beza urumva batagikeneye abasore barungurana ubwabo ugaca ku bahungu ariko hari aho nababonye ejo bundi ndabibwira akigize akagoroba gacwaho hayi kabwira umuzungu wari uri aho ngaho mbese kwa kundi udukweto twaba abakobwa tuba tumeze hayi how are you doing you look nice urumva nahise rwose nari ndi kunywa ikawa warayisize urataha oya nayinyoye vuba vuba ndahaguruka ndiruka ko nabonye hinza nshobora gufunga ari umugabo nibuka ku kibuye abagabo bataratangira kudefuriza no gufunga imisatsi bya kigore basutse umugabo yari wakuriye igaraje hariya ku kibuye araza muturira ingumi urumva ayituriye wasutse yasutse umutwe we atari yaramukubise ngo nahari bisha sura y'abana umwe urumva nawe yari gasura nawe yaramukubise nabi cyane
amubwira ngo wangije isura yabagabo so nanani uyu nzinga rero Etienne Nzinga Ruvumbu nawe ameari wisha sura ya bakongomani yes bari muri diaspora rero nabo bashobora gukora nkareyo urumva cyangwa akababera kabaruruwa rubifite mu mutima akabigumana bakababonye isomo iki bibaye kuri mugenzi wabo uburyo ni bubiri niba ushaka kubikora igihugu cyawe kirahari amarembo arahari urumva ukavamo kigendera ukajya kubikorera iwanyu izoke watekereza uyu Etienne nk'injiji dafite science politique nta bumenya afite kuri politique akaba yaragendeye mu Kigali byo nta kindi kintu ntabwo ari ikimenyetso kigaragaza ko hari ukuntu abapolitisiye bashobora gutwara abaturage mu Kigali ibyo rero nkubwira n'ibyo nkubwira muri bwa bwenge buri inyuma y'icyo umuntu donc umuntu kukwereka ubujiji atekereza azi gukorera amafaranga urumva azi gukorera amafaranga azi nimera kinaho azi uko bamupasha ashyiramo igitego urumva ukugira ngo bifate nk'ubujiji gutyo gusa yaba waba wongereye intera ukagabanya ubutasi ndaka tugushimire igisije sinzayigaruka igisije ndayiherekeje urayiherekeje reka nyirekeraho ibisigaye ubwo abantu mwadukurikiye kuri iyi ngingo yego ibirenze ahangaha twagandiriye intakiraba dutera imetero tuvuga ngo ibi birashya bishyirahe mwahabonye inyuma yaha rero narekanye na pozisiyo yaje mujye mumenya icyo umwuka aburira amatorero rwose nituzajya tuvuga mujye mwumva kuko kenshi ntituba twasaze utekereze mu maranga mutima yawe ugatera n'intambwe ukarenga amaranga mutima yawe ukajya no muyabandi urumva ukarengaho ukajya ku murongo wa politiki uziko duca ahantu hatatu abasesenguzi renga uca muri wowe mu maranga mutima yawe ukayarenga icyakora bibaye ari njyewe ninavuze ko atambera nuko nari nasoje ikiganiro ntawuhari rero reka dutahe urabe wakoze mwagize neza namwe mwadukurikiye muri iki kiganiro rero mugumane na iwacu info izindi ngingo nazo dukomeza kubaganirira kwa Rudasumbwa official nuhasimbukira urahasanga ikiganiro ku bibazo by'amatsiko bitandukanye twa turi kwibaza n'umuvugizi wa M23 Dr. Oscar Barinda baramusangayo rwose mugira amahoro rero bye bye.